kuburyo uzumbira ngo mutwenabo kwa gaye nasaze ariko menye ko numusaze sarakagwa kwija na kibazo ni mbamuta nari mwagaye ari fatinzira no kugenda umurebe ibyamutse ntabwo mushaka iki se none ko numari je uri murabibwira kibizamureba bihari ko numari je uri murabibwira ndabikubwiye nyine urumbira ntago ndi nyina wabyumvise niba umujyanye yo ariko ni nyirasenge ashobora kumwumva rake igihe cyose professor tarabaza birabe ntago bishobora kurangira ariko professor naramukaje uzamenye ko bira byose birangiye sera kuhakaza hano mu mujyana bagaza hanyine ahubwo se wavuye mvuye ho professor arakureba ahubwo sase wundi usigaye warigize iki bityo ariko nigize ibyo wigize nawe hari cyawe najyanye se Jabana narigaritse. Nariga ngo ngwiki? Ubusaba ko wigaritse. Ugenda umunsi wose ugashira. Iyo uje ko nakubwira ko wigaritse. Eh? Ngese ngenda kangahe? Ngese ubona ngenda kangahe? Ubusa hari iminota ibiri urya mara hano wowe. Buramba ryamye nuko ubutambonye. Nuko mba ntako cyane rwose. Ubusa ubona ntabona ngewe. Umugumu nkara umugumve yarangiye aho hirya nkabari ngarutse uri kumva yuko niriwe ngenda umunsi wose ariko mwaje mu ndeka. Hanyuma se kwigara kudashaka kugira icyo ukora byo buri ushaka kwerekana iki? Wowe wagiye ubikora namaboko ufite. Ubugira dukunda tubone se yuko yuko bagutwikinda cyane. Bande bantwitse nda. Bandese nyine. Ahubwo warasaze. Nyamara cyose buryo ikintu iyo umuntu ikintu kimuri hakitirira no kubanda. Umuvuga nta byose kandi baranakubeshye. Bande se bantu. Ariko mana yanjye. Ase waruski iminsi y'igisambi baze. Ya bibaze itari ntago bindeba. Ibyo bya mada ntabyo nzi. Ntabyane n'uwabikubyinze. Nawe tegereza uzabona umwana usa. Ibyo wirwagamo byose byagiye kumugaragaro nushaka ibitira. Ubuse njye kumuronko nkubarire byose. Bikubarire umva vuga ibyo uvuga umbwire nigire mu ahubwo se mbabarunze banu nkure mu rujijo nkura mu rujijo rw'ibiki ngo rw'ibiki ni gute gahere yaguteye inda ukabubana yo na muto ni muto naba yakararayo nawe ukahirirwa nkubwo ngubwo mu mubana mute uvuze ngo iki nkura mu rujijo mbabarira ngo nkura mu rujijo ariko warasase cyangwa warose ngende muzima ijana ku ijana urumva ahubwo nsobanurira nkure mu none se mutari kuzi ko bari mu rugo agiye mu masengesho urajya kunzara mu bya mutari ngo bakwagahira ingenda bise yagiye gusengera uri taruka rya mu karoti ibintu gahita ubivuga no magambo kabisha yagiye gusengera he aho yagiye gusenya ntago handeba yagiye utaranga se ntago wamurebaga kuki utamukurikiye nyine yagiye gusengera kwa gayeri turabizi ariko Serafi urinda umbwira ngo yagiye gusengera kwa gayeri kwa gayeri wahagiye inshuro zingahe ujyana mu byumba ufite n'ifunguzo mutari warahamusanze ku buryo njye umbwira kwa none si imyenda yiwe yabaga yahigejeje icyo ni ikimenyetso kimwe njye imyenda ariko sinarabwiye wigeze usanga mpari se mfite imyenda yakuta ni umwana wangu binyemeze ahubwo reka nkubwire ukuntu wewe ubizeye reka nkubwire ukuntu ugiye no gusa urumva kwa gayeri wahagiye inshuro nyinshi ujya wakoreye amasuku mutari ntago ari agashishi nta nubwo ari yihindura isano ngo bashyire mu kabati nugenda yongere yihindura umuntu ntabwo baramubonye se ku buryo uzumbwira ngo mutwenda bakwaga yasaze ariko umenye ko n'umusazi sarakagwa kwija nta kibazo ni mbamuta nari mwagaye ari fatinzira no kugenda umurebe ibyamutse ntabwo mushaka iki se none ko numari je uri murabibwira kibizamureba bihari ko numari je uri murabibwira ndabikubwiye nyine urumbira ntabwo ndi nyina wabyumvise sindi nyina sindi nasi yewe uri umunyamabanga w'amafuti umva nge ntabwo muto ni se murusha ubwenge ntabwo mwabanye ntabwo umurusha nyine aneza birashe safu yahangaho uramwibagiwe wagiye mu cyo ku buryo ngiye muto ni ndi umunyamabanga wiwe yarabukurushije yibanira na gayeri nawe uri guzererayo ahubwo wabuze uko yasohokayo ngo we nguheyo kandi ntibyagukundira muto ni kukubera ko akurenzeho ku bwenge ntacyo wakora ngo asohoke hariya winjiye umva rero nkubwira warubizi ndakwiyamye ndanakwiyamye wabyumvise nguhaye gato ariko mana yanjye urumva ndagusengere ndagusengere ahubwo uranambabaje urambabaje nimba nkubabaje wingirire impuhwe ubundi ungirire impuhwe nkanjye kutari mama wanjye azabatunga muri babiri umva ibyo ntabwo bikureba turebe bikureba urumva basi saguha iposho na serivisi nimwe gusabye ngo ukorere ibyo by'amaposho ntabwo bikureba ese menye ibikureba ibyanjye ubishyire hasi urumva neza umva nushaka gushyira agapira hasi ureke ngende naraguhera kutubuto ngomba kutubuto kuko ndabona ibyawe nta mbuto zawe nkeneye nta mbuto zawe uzashaka ntakizibonye wingiri hasi ngiriye impuhwe nkanjye
Izo mpuwe ni nizabhi. Raki nhamu weza wenye. Soso uri mumasa vira. Uri mumasa vira. Uri mumasa vira. Uziri ya wihishe. Ugoni mungiri muja kumimbuto. Regula tuki itikai nae nangi mpambu ya tumagazi janu ukonu. Muganga. Rumba. Zani chubrezo upe kumu ite. Kumba. Yawe. Icho anzi icho. Kumba. Chizabu tamaza chira hali. Uwane kumu ite. Chizabu tamaza chira hali. Nusanga natukute suzabi jesu. Na cho tubireki. Rumba. Nusanga natukute. Come on, intambara simeze ite none yakubuje atazi impamvu ariko ma birakabije reka ngiye kwihangana byana ni umva kwihangana kwawe na profesa ari umugabo yarabyihanganiye azi impamvu yakubujije kwari sishobora kurega kwishamba none se buri profesa arabizi atabizi urabona wabubizi profesa akaba biyobewe aha umva nta kibera kwise ngo kinerwe kutamenyekana ngungu iki none se ubu nkora iki koko oya genda kubujije wijyayo manje umva kwihangana kwananiye ndi kwicara ngatekereza kujyayo ntaryama ngatekereza kujya nta kindi kintu kindi mu mutwe birumvikana cyangwa se banze ngende mbibwire Shangazi mutekereze ku bintu byose bimeze numve ko ntambwira Shangazi umva yabikora heke naho bimenye nyi kubimenya shobora urabona ibintu bari abakobwa bari gukora ari byo nyogose nje shobora kubimenya ariko ntabwo yagenda nayo ngaje kubakurayo urabyenye hari yana hamagara mutonda akamuganiriza akabwira umugabo we bakajya niwe wamujyanyeyo ariko ni nyirasenge ashobora kumwumva rake igihe cyose profesa tarabaza birabe ntabwo bishobora kurangira ariko profesa naramukaje uzamenye ko bira byose birangiye umuse bizarangira rya igihe azazira nyine nicyo ntari gushobora kwihangana none se kudashobora kumuzana igihe kitageze ngo aze ugiye kubigereza Nina ni nayo mpamvu cyaka kujyana. Wigeye rake. Profesa we yarakubujije. Niba yarakujije urashaka kujya ku gato. Nange ndamba cyaka kujya niba ngombwa ngandanarwana. Ubwo iki? Niba ngombwa ngandanarwana. Ufite imbaraga zo kurwana rake cyangwa uragira ngo uhavunikira ahubwo? Ntacyo. Ngo ntacyo. Ariko urumva mangerega sinzi ukuntu uri kubyakirereka. Ndabyumva nabihaye n'uburemere. Ariko umva impamvu nyirugo yakubwiye ati uramenye ntuzasubireyo ngiye kuza aho hari mikiri umenye ubwenge nako se wa mugani nukubera iki yambajije ngo mutonara aho ngaho ko mushaka wakabimenye erega burya hari uko abizi yendeshwa kuba tarabikubwiye kujya ngo udahunga abana nkuko abimenye ugahunga abana ashobora ku we buriya yarabimenye ni nayo mpamvu yakubujije kujyayo buriya nta nubwo nahunga abanyerega ngendi muzima ariko gusa nshaka kujyayo guhunga abana mvuga ni uwo mujinyi ufite wo kuba wumva wahita ugenda bose ukabasohoramo biroroshye rega mfite urufunguzo ni ukubatanze ngafunga ntabwo byakunda bari abantu bigize agatsiko aho kujya ngo ujye kurwana nabo usange uhuye n'ikibazo rake byihorere kandi ujye unyumva akoma nyine ni ukuri kwihangana biragoye njye byangoye pe sinzi wenda wowe wahise ubyakira oya ntabwo ari kubyakira rake ngenda buze icyo nakora pe mbikubwire ariko nuvuga ngo niba kuko ibyo bintu biriho ukaba utemerewe kujya kubera ingaruka wahakura bireke nyirurugo naza n'ikibazo kizakemuka none bibaye ibyo nanjye nakwambara nkagenda nkajyayo urumva neza nakwambara nkajyayo ariko nawe ntabwo byakunda ubuse nibura Shangazi we hari icyo ari bubikoreho Shangazi se urajya kubimubwira mu ruhe rwego ariko ma Shangazi ngomba kubimubwira basi nawe akabimenya tuzahora tumuhisha ibintu byose reba nk'ibi ngibi igihe wabimubwiriye urabona utarabimubwiye mutagiye ubuse yabyakiriye ate niyumva niba twarabyihereranyije
Eragashangazi uriya ndabizi yagiriye Mutoni namara yumva. Amugira inama Mutoni aganiriza umugabo we ashaka kuntu bakodesha niba ngombwa bajye no mucyaro. Ariko batanga amahoro hari. Bashura abana nge batari kumbuza amahoro. Nyine ni ikibazo rake ndabyumva ariko nyagose nge wa mugani yakagombye no kubimenya. Kuko agombye kubimenya. Mushiki waso nyine buriya kandi uriya nyogosenge ntago ari kimwe n'uriya wasoso wasoso ni umubi eh ndabizi buriya turumvikana pe mbona nadukunda ahubwo nuko twa dusona abamwicaho sinzi impamvu kumwicaho rake ntago ahora mu rugo rw'umuntu kandi ariko se ni nyogose none se ugira ngo bigende gute duhere mbere yaradusuraga none nawe ntakidusura kubera iki natwe ntitukijyayo ntukijyayo sinkijyayo Mutoni ntakikozayo n'usubwo ese urabona najyayo ne n'izi ntambara mporana muri uru nzavuga ko ari ukumwe soso aracaha intambara zikarumba Mutoni rebe usibye akagahenge kuko yagiye nako kwe duhangayitse tuvuga ko yaburi wirengera ubwo se nari buzajyo ryari buse uretse ko twagize amahirwe wenda kabarera tukaba tuhamenye yakiguma kubura burundu shangazi na byakazabibwirwa nabanye nabyo gari kuzaba ikibazo cyari kuba ari ikibazo nkindi rero ibi bintu byo kwica kuri shangazi ntago nanone ntago ari byiza kuba ikintu cyo yakukanye guhita ujya kukivuga rake ubwo se ukivuza atari cyo ubwo rero nge ndashaka kuntu njyayo noneho ntago wampagari kwa nyogosenge byo ndabikwemera igomba kujyayo